urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB nyuma yo gufunga insengero rwongeye gukora izindi minuka zikomeye cyane ndetse rugaragaza gahunda y'isoresha ry'insengero n'ibindi bitandukanye n'ubundi ibisha bikubiye muri iri tangazo ndetse n'impinduka zikomeye RGB kuri ubu ngubu yamaze kwemeza yuko zigiye kubaho mu bijyanye n'amatorero mu gihugu cy'u Rwanda ni ibintu ubundi igiye kuba nakubwira imisoro no kugenzura ibyo bigisha nibyo kuri ubu ngubu nabyo biri kurebwaho ibyo ngibyo n'ubundi biri mu mihini mishya itegereje amadini n'amatorero akorera mu gihugu cy'u Rwanda mwe kaze reka turebere hamwe ibyitangazo RGB yashize ahagaragara rigaruka n'ubundi kuminduka zigomba kubaho mu bijyanye n'itsengero mu gihugu cy'u Rwanda urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rwagaragaje ko ruri gutegura amabwiriza azagenga amadini n'amatorero mu Rwanda hakazibandwa ku nyigisho zitangwa hagamijwe kurandura burundu inyigisho ziyobya abanyarwanda muri buri dini cyangwa itorero usangamo umwigisha wamaze kwigarurira imitima y'abayoboke bavuga ko ari we usize amavuta wigisha bagafashwa cyangwa ukora ibitangaza mu izina ry'Imana mu gihe abandi batabishobora uyu iyo rirasabye amatoro buri wese arekura agatubutse usibye abakora ibitangaza hari nabagaragaye kenshi bigisha bakabwira abayoboke ko mu gihe nacyo n'ubundi bahaye Imana nabo batabona ibyo bakeneye abandi bigisha ibijyanye n'ibyo batekereje cyangwa imbaga yifuza bagamije kubona inyungu mu idini bashinze bijyanye n'uko rero buri munsi havuka amatorero agenda atandukanye na yari asanzweho biturutse ku makimbirane abayoboye ayo madini bagiranye muri make usanga amadini avuka muri iyi minsi yari asanzwe abayashinze bari basanzwe ari abayoboke cyangwa se abayobozi mu yari asanzweho muri nzeri 2024 minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr Jean Damascene Bizimana yatangaje ko hari amadini afite inyigisho zibuza abantu gukurikiza inama za muganga n'izindi gahunda za leta zirimo no kwiteza imbere ati ubu dufite amadini amwe abuza abantu gutanga amaraso umuntu warwaye bati nukakire amaraso yundi umwuka wera azayaguha ibyo ntabwo ari byo umuntu avurwa n'imiti avurwa n'abaganga babizi bakamenya indwara arwaye bakayisuzuma bagashaka umuti ibijyanye ntabwo rero Imana washobora kwica gusa ngo iraguha gusa iraguha nimugura kandi ya yuzuzanya n'abantu iraguha nago mugura icyo gihe Dr. Bizimana yanavuze ko dufite abantu bababwiza butumwa n'abihaye Imana bigisha irunda bwoko ku buryo bugaragara bigisha urwango ivangura umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB Dr. Doris Uwicyeza ubwo uwo yagezaga raporo y'ibikorwa ya 2023-2024 n'ibizakorwa 2024-2025 kunekije amategeko imitwe yombi kuri uyu wa 28 ukwakira 2024 yagaragaje ko hari amabwiriza ari gutegurwa azaca akajagari mu madini n'amatorero ati icyo twakwita akavuyo mu miryango ishingiye ku myemerere ifungura iyo bya abayoboke byagaragaye ko harimo icyuho mu mabwiriza ngengamikorere ibyo nibyo turi gukemura nka RGB kuko tubifitiye ububasha itegeko riduha ububasha bwo gushyiraho amabwiriza ku buryo iyo tubonye imyitwarire mibi y'amadini y'imiryango ishingiye ku myemerere dushobora rero kubikemura muri ayo mabwiriza Dr. Uwicyeza yagaragaje ko aya mabwiriza ari hafi gusohoka azibanda rero ku kureba ibyo abanyamadini bigisha kuko harimo n'abayobya abaturage ati yarateguwe ubu ari mu nzira azashyirwa ahagaragara namara kuganirwaho no kwibanda cyane cyane no kuri ibyo bigisha nabyo birimo kuko byagaragaye ko harimo abayobya abaturage umusoro ku madini nawo uri gutekerezwaho
mu madini niho abantu binjiza amafaranga menshi mu ngiri zitandukanye z'amaturo yakwa ariko adasorirwa kuko nategeko ribigena iririho ahubwo hagasura ibikorwa hanini by'ubucuruzi ayo madini afite mu masengesho yo gusengera igihugu yabaye kuwa 15 nzeri 2024 Perezida Kagame yavuze ko byamaze kugaragara ko umuntu wese ushaka amafaranga ashinga idini kuko ariho abona amafaranga atavunitse yavuze ko bizasuzumwa ayo mafaranga bagatangira kuyasorira ati abantu bazabyiga neza turebe niba nta kibazo kirimo ubundi tuyagabane amategeko ariho y'ibijyanye n'umutungo winjiza abantu bazabisuzuma niba ibyo wigisha ari bizima ariko ubikoresha ku mutungo wawe bwite ushaka gukira unyuze muri iyo nzira ibizima twabyihorera ariko ibyo amafaranga nabyo tukabisuzuma tugashaka uko byagenda Dr. Uwicyeza yasobanuye ko ubu hari kwigwa ku buryo amafaranga amadini yinjiza yatangira gusoreshwa ati ni ikibazo cyo gusoreshwa kiri kwigwaho ikibazo cyo gusoreshwa kiri kwigwaho cyane biri mu nzira ariko nsobanure gato ko imiryango myiza ishingiye ku myemerere harimo ifite ibikorwa by'iterambere bifatika usanga ifite amavuriro amashuri kaminuza abafite ibikorwa bifasha abaturage byinshi ugasanga amafaranga n'ubundi bakuye mu bikorwa by'insengero ajyanwa mu bikorwa bindi nabwo rero navuga ko bose bakorera amafaranga bakayagumana hari abayashyira mu bikorwa ni n'abafatanyabikorwa bakomeye mu iterambere ry'igihugu hari n'abafite amadini agiye afite ibigo by'ubucuruzi byunguka ibyo birasoreshwa bisanzwe biriho nk'urusengero rusengero rufite hoteli iyo hoteli rero nayo ifatwa nk'ikigo cy'ubucuruzi gisanzwe gisanzwe gisoreshwa nacyo imibare igaragaza ko rero kuri ubu ngubu mu Rwanda hari amadini amatorero n'imiryango ishingiye ku myemerere 563 irimo amadini 345 atandukanye raporo ya RGB igaragaza ko mu byerekeye imiyoborere n'iyubahirizwa ry'amategeko imiryango ishingiye ku myemerere iri ku gipimo cya 74 n'ibice 2% icungamutungo n'imicungire y'abakozi bikaba kuri 55 n'ibice 7%. Igenzura ryakozwe mu Rwanda ryagaragaje ko hari insengero imisigiti na kiliziya zirenga 12,000 ariko izirenga 108,000 ubu zirafunze kubera kutuzuza ibisabwa n'ubundi insengero 563 zasigaye zaturutse kuri ziriya zafunzwe rero 563 nizo zasigaye kuri ubu ngubu nizo ziri gukora nizo ziri gukora ni nazo kuri ubu ngubu biri kwigwa kugira ngo nazo zitangire zisoreshwe rero ngo kuri ndizera yuko usobanukiwe mu buryo burambuye n'ubundi ku byerekeye itangazo cyangwa se impinduka zigomba kubaho mu bigendanye n'amadini mu gihugu cy'u Rwanda nibikubiye mu itangazo RGB yashize ahagaragara ndagushimiye komeza ubana natwe no muzindi nkuru zitandukanye.